What? Ariko nabonye abandi bahungu bashoboye akazi mu gihe kitarenze amasaha 24 ndabamba koherereje sawa jagwa adresse zose naraziguhaye ikingenzi no gukora akazi Wenike cyane rwose kumukira hano mu mujyana mukire yeko namukire nziranye nawe nge rugamba bamwanya mufti ushaka koza tukagenda ndi kumwe na Shimane ari tuno twinshi cyane turimo the busy muri make ushobora koza tukagenda ku neza cyangwa kuna bishobora koza tukagenda nabwo bishoboka
Çeviri ve Altyazı M.K.